inama y'umunsi. Kenshi tuvuga ndetse tunigishwa kwihangana. Kwihangana kabone nubwo wategereza igihe kirekire ariko utegereje ibyiza, nubwo bigoye wenda byo birashoboka. Ariko kwihangana nyuma yuko ibyo warumaze imyaka myinshi utegereje bitagenze neza nkuko wabitekerezaga. Ibi byo bijya byanga ndabarahiye. Uyu munsi ushobora kumva ari wowe Imana yagerageje kurusha abandi, ari wowe itaremanye impuhwe. Ariko hear me out today. Uyu munsi ndashaka kukwereka uburyo uri umunyamahirwe. Ariko ku bandi ubuzima atari feya, ubuzima bwabogamye, ubuzima butababereye inshuti nziza. Nubwo tuvuga amahirwe ariko nayo agira amabwiriza. Buri kintu cyose ntabwo wakigezwaho n'amahirwe. Wise men say, abahanga bo baravuga ngo even the chance helped out by skills. Amahirwe nayo afashwa n'ubumenyi. Uyu munsi ndashaka kukwereka uburyo uri umunyamahirwe. Umva dokiteri hano, uyu munsi ni wowe wa mbere nakumva ngize agahinda k'indenga kamere. Nka dokiteri ibi ndabimenyereye, maze igihe mfasha abagore batwite mu bitaro. Buri uko ndi muri delivery room, icyumba cyo kubyariramo, mfasha buri mugore wese ungeze mu biganza neza. Mw'abantu mwe, ubabara umugore yumva muri kiriya gihe, muri kiriya cyumba cyo kubyariramo nta wabasha kubuvuga. Buriya uburibwe bw'igifu, ubw'iryinyo, uburibwe bw'imvune ndetse n'ibindi, ibyo byo biroroheje. Ubushakashatsi bugaragaza ko buri buribwe bwose bwo kuri iyi si, bubiri muri bwo ari bwo bukabije ku rwego umubiri utabasha kwihanganira. Nibwo buribwe bukomerera ikiremwa muntu. Buribwe bwa mbere ni ugushya utwitswe wumva. Nugushya bakagutwika uri muzima. Uburibwe bwa kabiri nubwo umugore yumva ari kubyara. Uyu munsi narize bikomeye nahombye umuntu. Nubwo dusenga ariko haraho tugera bikatuvuna kubyakira no kubyumva bikanga. Ushobora kuba uri kwibaza impamvu iyi kesi y'uyu mugore ariyo yambabaje kurusha izindi, kandi narahuye na benshi. Yari amaze imyaka 14 yose ari ingumba. Imyaka 14. Ese wowe umaze ingahe utegereje? Twagerageje IVF, abaganga bo barabyumva ndetse n'ubundi buryo bwose bushoboka bwafasha umugore kubyara. Uyu mugore yanyuze muri byinshi, ariko nyuma y'imyaka n'imyaniko Imana irabikora, umugore aratwita. Kure cyane y'ubwenge bw'abasiyantiste arasama. Ibi byimba bitagira ingano byari mu nda ye byari bigezaho bitagitanga icyizere ko ashobora gusama. Ariko byarabaye, ndetse gahoro gahoro bya bibyimba bitangira kugenda bishonga. Nyuma y'amezi 9 umugore azanwa kwa muganga igitaraganya agiye kubyara, ubwo nahagaritse ibyo nari ndimo byose njya kumwitaho, kuko uwo mugore nari muzi yari yarasiragiye kwa muganga, twanyuranye muri byinshi. Nari nzi imvune ndetse n'umunezero umuryango utegerezanyije kwakira umwana wari utegerejwe imyaka n'imyaniko. Umugore yatinze kubona ibise, yamaze amasaha n'amasaha muri laboratwari muri cya cyumba babyariramo. Ariko muri ako kanya buri kimwe cyari amahoro, yari ameze neza, ariko amara amasaha n'amasaha menshi ategereje bwari uburibwe ndabarahiye. Tubonye bikabije hamwe n'itimu yanjye, hamwe n'ikipe yanjye dukorana nk'abaganga, dufata umwanzuro wo kumubaga. Umugore arabyara aho umwana ubuzima ariko we ubwarabubura. Mbere yuko yitaba Imana yafashe umwana we mu kiganza murebana amarira menshi ati God is great. Imana iratangaje. Ayo niyo magambo ye yanyuma. Iyi nkuru kuyibwira umuryango we siruta umugabo we. Umuryango wari utegerezanyije ubwuzu n'amashyushyu umwana bamaze imyaka 14 bategereje basengera, byambereye ikizamini ndabarahiye. Ariko nanjye ubwanjye ku isura washoboraga kureba ukibwira igisubizo. Nyuma y'iyo nkuru, umugabo amaze kumva ko umugore we yitabye Imana yahise yitura hasi, yaguye igihumure. Umunsi wari uw'umunezero uhinduka amakuba. Ese icyari kuba cyiza kuri uyu mugore ni ukumara imyaka ye y'ubuzima bwose arira ababazwa no kubona abandi bahetse? None se nanone icyiza ku mugabo we ni ukubura umugore akabona umwana? None se wowe niba ukireba abana bawe bose nyina na se bahari, ubona utari umunyamahirwe? Ubona aho ngaho ubuzima butarakubereye feya? Aho ngaho ubuzima ntabwo bwakubashye?
ifoto y'uyu mugabo uri mu kimotera tundurura imyanda kuri Facebook, Instagram ndetse n'izindi mbuga nkoranyambaga usanga itagira likes zirenze 10 mbese abantu bayikunda bayishima bakanda kuri ka kantu kumutima berekana ko bayishimye usanga batarenze 10 kubera iki kubera ko atari ya celebrity ntabwo ari umustar ntabwo ari icyamamare ariko iza biyambitse ubusa kabone nubwo nabo baba batazwi zigira likes ibihumbi n'ibihumba bazikunda bazireba n'uruhuri ese wa muntu kubura mu muhanda uvidura wese wozi bisebe upima imisarani kwa muganga n'ibindi nk'ibyo byose wumva kwiriye iki kuki abantu nkaba batamenyekana nyamara aribo badufatiye runini cyane muri ubu buzima cause life is not fair kuko ubuzima atari fair ubuzima burabogama ubuzima nta justice bugira Ubuse nkubwire n'iyi nkuru y'uyu mugabo wari umuhanga mu gukora ibiraro cyane ibiraro byo mu mihanda ya railroads ibiraro byo mu mihanda ya zagari ya moshi akagira umwana we w'umuhungu wari ukiri muto cyane washimishwaga no kureba icyo kimodoka kirekire cya gari ya moshi kuva gitungutse kugeza kirenze inshuro nyinshi bajyanaga ku kazi umugabo ari mu kazi arimo atunganya amamashini akanda za buto hirya no hino yitegura ko hari gari ya moshi igiye kuhanyura umwana aramuhamagara ntiyumva uwo mwana we yari yabashije kubona gari ya moshi za yihuta ariko papa we yari atarabimenya ngo amanura ikiraro ahantu uyu mugabo yakoraga ni muri bya biraro bya gari ya moshi ariko biri hejuru y'amazi bica hejuru y'amazi ibiraro bihinwa bimwe bikunjwa Ise yabaga ari mu kantu kameze nk'akazu karimo imashini n'ibyuma bya kontroraga bya biraro. Umwana we wari uri hanze yari arimo akina n'agapusi. Umwana yumva urusaku rwa gari ya moshi ndetse ayibonera kure iza yihuta. Ahamagara ise cyane ngo yitegure amanura ikiraro gari ya moshi itaramugeraho. Umwana arahamagara arongera arahamagara ise ntiyumva. Ubwo aza yirukanka cyane aje kumubwira ngo amanura ikiraro vuba vuba gari ya moshi itarahagera bitari ibyo yari bugwe mu mazi kuko ikiraro nta cyari gihari kandi gari ya moshi iri kure ntiyari ari bubimenye ko kitariho umwana ubwo mukuza yiruka agwa ku cyuma cyagombaga gutangira cyakiraro kiri buturuke mu kirere cyakiraro wa musaza agiye kumanura ise yumva umwana waratabaza abona yaguye kuri cyacyuma ariko arebye imbere abona nanone gari ya moshi iri kuza yirukanka cyane kandi nanone agomba gukomeza gufata ku mashini kimanura mbese ntiyashoboraga gusohoka muri ako kazu ntiyashoboraga kure kuri mashini imanura icyo kiraro kugeza ikiraro kimanutse gari ya moshi kazi gahita gari ya moshi hageze ikiraro kitaramanuka n'uguhita ihirima mu mazi mu nyanja kandi nanone umugabo akareba akabona namanura icyo kiraro kiramanuka kigahura na cyacyuma umwana we yaguyeho mbese ni nk'imashini byari guhita bihura umwana akamusya neza akamusera hagati y'icyuma n'ikiraro umugabo buri uko agira kubona amahitamo biranga ariko agatekereza cyane amarira n'agahinda k'ababyeyi bandi batagira ingano bazaburira abana babo muri iyo mpanuka muri iyo gari ya moshi akareba narokora umwana na umwe isi yose irabura abana abana benshi barabura ababyeyi kandi nanone akumva arashaka kurokora umuhungu we icyashobokaga no gukomeza gufata ku mashini kiraro kikamanuka kigahura n'icyuma cyo hasi cyo kugitangira wa mwana wakamuseramo cyangwa se nanone akare kuri mashini agasohoka muri ako kazu akaza gutabara umwana we gari ya moshi itaraza gari ya moshi n'izigasanga nta kiraro gihari yirahirima abarimo bose bashobora gupfiramo cyane ko impanga yari bugwemo yari ndende cyane ariko umwana wakarokoka umugabo atekereza ku miryango yazima burundu gari ya moshi hirimye ariko wakareba akabona ari we wenyine wagira agahinda ko kubura umwana aramutse yemeye kumutanga karamira ubuzima bwa benshi umugabo w'intwari cyane yarahumirije ahekenya amenyo amanura ikiraro vuba cyane gisya umwana we umwana wari munsi ya cya kiraro ariko gari ya moshi iratambuka umugabo agize ngo arebe byibuze muri ya gari ya moshi abantu atabariye ubuzima asanga n'indaya zirimo zisambaniramo n'abanywa ibiyobyabwenge n'abicanyi barimo bakata n'amajosi n'abajura kandi kibabaje nta muntu n'umwe muri iyo gari ya moshi wigeze umenya igitambo umugabo yatambye ngo ubuzima bwabo burokoke
Ese wowe wabyakira ute utanze umwana wawe ngo atabare ubuzima bw'abantu ariko ugasanga abantu maze kurokora n'abicanyi n'abajura n'abarozi n'abanywara umugi n'indaya ndetse n'ibindi nk'ibyo ngaho tekereza kabiri ese abantu bari muri iyi gari ya moshi batandukaniye he natwe turi muri iyi si Imana yatambiye Yesu agahinda uyu mubyeyi yagize ntekereza ko akimana ko kikubye kabiri life is no fair ubuzima ntabwo bwamubereye fair ubuzima nawe bwarabogamye kuri we rimwe na rimwe ubuzima burabogama life is no fair ariko nanone nubwo ubuzima bwaba unfair nubwo bwabogama ibyo twanyuramo byose be a warrior bindwanye buriya ni wubaka igisirikare cy'intari jana ukazihimbwa ngo iziyobore intari jana zose zizarwana nk'imbwa ariko nufata imbwa ijana ukaziha intare ngo iziyobore imbwa ijana zose zizarwana nk'intare mbese mbere y'uko umenye icyuri cyo banza umenye ikikuyoboye niba ari intare icyo wowe waba uri cyo cyose uzarwana nkayo ariko niba ari imbwa ikuyoboye aha nawe urabyumva intare yaba yarigeze gukomera mu mateka y'isi ndetse na n'ubu ni intare yo mu muryango wa Yuda ibi byanditswe mu gitabo cyitwa Bibiliya niba rero intare yo mu muryango wa Yuda ari yituyoboye icyo twaba turi cyo cyose natwe twarwana Inama y'umunsi ndabashimiye gukomeza gukurikira ibiganiro byanjye buri munsi hanyuma hari abantu benshi bajya bambaza icyo nkora mfite free time mfite umwanya ntari ku kazi nateguye inama y'umunsi narangije cyagiye mba ndi ku relaxing nta kintu ndi gukora ndi mu rugo mfite umwanya uhagije iyo ntari kureba filme hari ndi cano nkunda gusura hari YouTube cano nigiraho utuntu twinshi uburyo bateka uburyo nk'ubu sinari nzi guteka amasambusa mu buryo bworoshye chapati n'ibindi bintu byinshi hari ibikoresho bya kizungu tuba tudafite mu ngo ariko bakakwigisha ubundi buryo ushobora kuba wateka keke nta furu ufite cyangwa se ibindi bikoresho byifashishwa hari uburyo ushobora kwidefiririza umusatsi wawe utagiye muri salon abantu bafite imisatsi icika bafite imisatsi idakura ibyo byose nabyigiye kuri iyo cha n'uburyo babigenza uburyo bwo kwambara ku bantu bafite mu nda hanini abantu bananutse uburyo bwo kwifotoza n'utuntu twinshi nigiyeho kuri iyo cha ni cha yitwa Celine Horace ngiyi uri kwibona uri kubona ko ari utuntu twinshi tugiye dutandukanye nawe ushobora kuyisura igihe ufite free time ufite umwanya uri mu kazi muri pause uri mu rugo se utakoze ufite konje nawe ushobora kwigiraho ibintu byinshi ukamukurikira yitwa Celine Horace ukamukurikira ukajya ubasha kuba wabona utuntu twinshi kandi subscribe share comment niba hari ibyo uri bukunde kuri iyi channel nawe ubisangize bagenzi bawe mwakoze reka tuzasubire ku kiganiro cyacu cy'ubutaha Inama y'umunsi nitwa Claudette Nsengimana mbashimiye mbikuye ku muti mu rukundo mwanyeretse uyu mwaka wose w'2022 tumaranye mu buryo bumwe cyangwa ubundi mwarankigikiye Imana ibaho umugisha kandi nanabasaba gukomeza kuhaba muri 2021 kuko ndacyabakeneye nanaboneyeho rero kugusaba wowe utarakora subscribe uyikore ukande kuri ako kantu k'umutuku kanditseho subscribe cyangwa se sabone mu gifaransa ujye ubasha kubona video zanjye mu bambere kandi niba hari ikinama y'umunsi kwigishije nyandikire hasi muri comment njye nzisoma kandi nanashimira ibitekerezo byanyu bitandukanye mugenda mu nyungura mbifurije rero umwaka mushya muhire w'2021 reka tuzasubire ku kiganiro cyacu cy'ubutaha